bantu mutware b'ibinyabiziga twirinde ikintu bita impanuka. Kirazira burya kujya mu kinyabiziga cyangwa gukoresha ikinyabiziga unaniwe, umubiri wawe unaniwe, mu mutwe wawe nta kigenda, ka stress, umaze gutongana n'umuntu cyangwa se hari umuntu mbese muri make wakurakaje, ibyo kirazira gufata umuhanda. Ikindi, kwirinda ibiyobyabwenge, harimo agatama, ugashyiramo ka gatabi ko ku mugongo w'ingona, ibyo bintu rwose bakabyirinda, impanuka ziba nkeya. Ubundi ku bantu batwara ibinyabiziga bitoya, tuno tumodoka dutoya, ikintu cya mbere wirinda burya, nabizi ko iyo utwaye akamodoka gatoya ukagenda utwaye inyuma y'uruntu rw'urukamyo rutuma utareba imbere iyo ugana, birakubangamira. Icyo gihe ushaka kurunyuraho, ushatse kurunyuraho rero hari igihe ugera imbere ukabona ntabwo ubona imbere neza, cyangwa ukabona imbere hari andi mamodoka ukabura uburyo utambuka kuri icyo kintu cy'ikimodoka kinini, icyo gikamyo, ugahera iburyo cyangwa se ibumoso. Iyo uheze iburyo hano iruhande cyangwa se hano ibumoso, hari igihe umuntu utwaye igikamyo, ibimodoka binini, natwe ba karani ngufu, hari igihe tutabona umuntu uri hano rwose cyangwa umuntu uri hano, kubera ko ibintu bishinzwe kutwereka ko hari umuntu hano, hari ahantu bitabona, noneho twebwe mu gihe dutwaye umuntu ashaka nko gukata iburyo, uri hano muri runo ruhande rw'iburyo, akaba yagutwara. Shaka gukata ibumoso nawe wihisha inyuma uruhande rw'ibumoso, waza nkareba nkabona ni sawa, kandi wibereye hano uri nk'akagare cyangwa se akamodoka gatoya cyangwa se agapikipiki, nakata nkagutwara pe. Ikintu cya mbere twakamodoka, irinde kujya muri zino mpande z'ubundi, ko ni impande bita ngo angere mu gifaransa, mu cyongereza bakazita blind spot line. Blind spots rero ni aho ngaho nyine umuntu aba atabona, bakaba barashyizemo za retroviseur n'ibindi bintu, hari n'amakamyo bafite za kamera, ariko hari aho bitagaragara neza. Izo blind spots ugomba kuzirinda, cyane cyane izo mpande uko ari ebyiri mvuze nyine, ntabwo ari sawa. Sonarwa cyangwa se sorasi, n'ubuzi ko nawe shoferi wasigara. Rero abandi bantu babona nyine igikamyo nyine kikabagora nyine, kwako kirimo kubabuza kureba imbere. Nanjye ubwanyu ntwaye akamodoka gato, urukamyo rurambangamira, nshaka kurucaho nkagira uko mbona umuhanda bihagije rwose, numva ndisanzuye, ndunyuraho rero nanjye bagenda. Ariko muri uko guca kuri urwo runtu rw'urukamyo, ugomba kwirinda ikintu bita kuruhitaho ugahita ugaruka mu muhanda, kuko ruriya rukamyo iyo rurimo kugenda ifata feri ryarwo, kandi iyo rupakiye amatore kugira ngo uzafate feri, ikamyo ihita ihagarara ku kanya. Uretse ko hari amakamyo mashyashya ari gusohoka ubu ngubu, hari igihe ufunga kabisi igahita yemera, ugahita ifunga. Ariko nk'izi kamyo zindi zishaje cyangwa se zakozwe mu myaka yashize, izo kamyo iyo uyitwaye urafunga ugakomeza ikigenda. Noneho iyo wapakiye rero, bwa buremere bw'ibyo upakiye nabwo buragusunika, ugasanga aho wari gufungira feri hikubye nk'inshuro 10. Niba rero wamwinjiranye gutyo, wari umudepashije ugahita umwinjirana, umushoferi yari arangaye arimo gushakisha akantu gutya,
nangwa se akakubona agahita afunga feri, urumva ko inshuro 10 zizikubazaho yakagombye kuba yahagaze. Niyo mpamvu ujya kubona ukabona utumodoka twari twinjiranye ikamyo akenshi batubaruye, batumereye imbavu. Ninakwambia shofera kairodani na feri, chunga makona mzuri, hiyo ni shauri yako, hiyo ni shauri yako. Dora wiki bagokiri kuzikanye opete impagarika icyapa, mugenzi wanjye ni ikizira bishobora gutuma manywa kuko nakoreye izindi kure. Menye ko na nyiri imodoka nawe yayiguza ikunze kugira ngo izamurwaneho we n'umuryango we. Nugira ushaka kujya uzigire muri gare rugiye ruzasanga imodoka za taxi bazakubwira igiciro kiranye nawe ushaka kugera bazabakugeza. Ugomba rero kwirinda gutwara imodoka rwose utari tayari mu mutwe, kirinda ibiyobyabwenge mu rwego rwo kwirinda impanuka ubwanyu ndetse n'abandi bantu baba bakoresha umuhanda, ari abatwaye ibindi binyabiziga cyangwa se abagenzi bigendera n'amaguru. Kariro gake na feri rero, kariro gake na feri rwose rwego rwo kugira ngo turinde abacu dukunda, kugira ngo imiryango usange ari abarira ko hari kanaka witabye Imana cyangwa se abandi bagize impanuka nyine bakagira ubumuga buzakomeza bukazabugumana igihe kinini, atabagira amahirwe gusa bakabona n'agashwa bakwibira mu mpanuka rwose akigendera. Tugomba ibyo yose kubyirinda rero dukurikije izo nama bahaye z'ingenzi. Turi kumwe.